Agerageza kunyibutsa kugira ngo nyine mwibuke tu. Ubu uranyibagiwe n'akanya se? Ariko rero Kandi yatubwiye yuko yabikubwiye ukamwihakana, ukaba waranamuborotse. Shyiramo iyo nimero uri kuvuga ngo naborotse aha ngaha. Nimero se? Cyangwa mushyiremo izo chat Wayisibye, tuzirebe. wayisibye. Oya, nimero kugira ngo bigende gute? Wowe Cenko twarivuganiye, tumaze kuvugana nkubwira ko ntwite nyine. Banza wumve. Hi guys, twagarutse ku kagacano kanyu uko bisanzwe ni Agacano k'umuriro, ubyongereho agacano k'umuriro. Ariko ngenda narebye mu nsengero. Uko bisanzwe ni Bebe. Fifi. Divine. So uyu rero ni ubwa mbere mubonye hano. Si ubwa mbere mumubonye. Nizeye ko wowe Tugiye uri kumukinisha buze ko- agakino. Utubabarire, turakuzi nuzana ibintu byo kwifata udasanzwe wifata, mani uraba utubihirije, ugiye kwisaza. Tugiye kukubwira umukino tugiye gukinira Cenko. Ntago ahari we, ntago akuzi, sibyo? Ubu mureba Cenko ntabwo uno mukobwa muzi. Ibintu tugiye kumukorera, agiye kumusanga hano, twebwe twatake Cenko, tumubaze tese ibintu wakoze nibyo cyangwa sibyo. Tuhite tumubwira ni kuki wateye undi mwana inda, ukaba Nyine uri wowe kumwihakana. ugire Noneho nk'aho uyu irimo nguyu bari n'imvutsi ahubwo. Uyu nguyu tuhite tumubwira ati rero, ndahita amubwira nti rero wowe ibintu wari kutubwira adahari wabitubwira ahari, kuko niwe nyir'ubwite, kugira ngo atanumva yuko turi kumubeshyera. Wowe ubyivugire, umubwire uti nyine ubisubiremo uvuga uti ngenda twite, naje hano nje kubasura nsanga ntabahari, nsanga niwe uhari, atangira ibintu byo kunkorakora, urumva ati ndanga nanze, byagezeho nyine ashyiraho imbaraga n'igitutu, birangira bibaye. Cacaye karabakubita. Antera inda, uri kumva? Birangira nteye inda, mbimubwiye aranyihakana, none n'iwacu banyiruka, bamajije kubimenya banyirukanye. Rero nanjye simva hano. Yego. Sindi buhave kuko nta hantu mfite ho kujya. Yego. Uko naje uku nguku ndaharambarara, ubwo ikiba nyine kibe, ariko njye simva hano. Yego. Ubwo natwe suri bubishobore, natwe tuhita tumwataka. Ubundi naza n'ibintu byo nyine kubigoreka bigoreka yisaza, uhita umubwira ati okay, komeza usakuze, ndaje nzane mpamagare polisi. Urumva, ngiye guhamagara polisi mbabwire ukuntu byagenze, nibampima barasanga inda irimo, hanyuma nanjye mpite mvuga ko wambwiye ngo inda nyikuremo nk'uko wowe nyine wabimbwiye, mpite mvuga ko wambwiye ngo nyikuremo, nintayikuramo ndahasiga ubuzima. Kandi wigire sérieux, wisaze. Nubona nirira urire. Bibaye byiza ko karira wakabona ukarira, urikumva? Hanyuma tumumeneho umuriro. Use si twamuhamagara tukumva ahantu ageze, cyangwa tube tuhagaritse turindire kaza? Ubuse ashaka akanya, sinzi ko yaba yahageze. Ntabwo yaba ahageze, sibyo? Ariko mana, Imana. Kumukorera prank y'umuriro. Ikibazo Umva umuriro. Wa kundi ujya wisaza nyine uba ari kubigenza n'ubundi. Kwika. Umva. Tutaje tubimutegurire. Ahubwo twayiteguye. Twavugana umuntu. Yewe we. Ariko wanamuhamagara twumva. Muhamagare wumve. Umva nabi, mana we, aratwica pe. Njye mba nifitiye ubwoba buri munsi, kandi ubwo tuba twabipanze, usanga si bigaragare tuba twabipanze, ariko iyo bigeze kuri finale ubwoba buranyica. Shu, none se ubwo byagenze bite? Ntwebwe ntudusuhuza. Sucekondi. Ntabwo twirirwa. Ese kuba wirirwanye Wirirwanye se, n'umuntu ntabwo aho wari ushaka utwajyanye. ukamusuhuza? Ese kuri Ubwo se gusuhuza ngura umuntu mugenzi. muba mutaziranye? Ntabwo muzi ariko. Ntabwo nzi. Kuri kumusuhuza. Ninde? Suceko. Ninde? Urabona ari ubwa mbere umubonye se? Ni ubwa mbere umukobwa guciye amaso se? Mbese ubwa mbere mbonye rata? Wapi, ntabwo ari ubwa mbere. Ah. Ceko utazana bya bindi byawe. Uri sérieux ko ari ubwa mbere umbonye Kwirengagiza hano? abantu. Iki ni ubwa mbere uyu mwana mubonye. Uri sérieux ko ari ubwa mbere umbonye hano? Cyane. Ni ubwa nyine, muri make ni ubwa mbere Ni ubwa umubonye. mbere nyine hano haje umushuti wanyu nkabona ntamuzi tu. Twagize ngo ni inshuti yawe ahubwo. Inshuti yacu cyangwa Inshuti inshuti yawe? Inshuti yanjye gute nsanze rimwe mwicaranye? Nyine yaje aragutegereza, arakubura. arakubura. Yaje asanga ntabwo uhari, tumubwira aho ugiye, aravuga ati aragutegereza. Ntari yambwira icyo anshakira, sorry kuvuga ko ntamuzi. Kandi umaze kunyihakana ese? Kunyihakanye kandi njye nawe tuziranye, ni ubwa Ikibazo mbere mfite umbonye. nyine, okay, wenda simbyibuka, sorry tu. Yego komana. Ariko Gute? Ceko- Munavugana kuri phone. Umwami Oh, Yesu. ya, yaramuburotse, yaramuburotse. Ariko no mu minsi yashize se Eh, iminsi yashize baravugana ariko yaramuburotse na nimero yose Nyine imuhamagaza maze twavuganaga agahita iki? Ayiboroka. Mugerageze kunyibutsa kugira ngo nyine mwibuke tu. Uranyibagiwe n'akanya se? Nyine Ibuka kuki neza niki aho. cyatuma nyine mwibuka? Nyibutsa twahuye dute, twahuriye? Oya, reka Njye nkwereke. nazaga hano nje kureba Bebe na Fifi, ari inshuti zanjye. Ndetse Nawe uretse uri hano ndaza Cenko, uretse ndagusanga. uyu mukobwa hari ibyo yatubwiye noneho. Tuganirije pe. Hari ibyo yatubwiye noneho njye ratumva nkubwire, sibyo? Harya watubwiye ko witwa nde? Divine. Eh, Divine. Urumva wowe ibyo watubwiye nyir'ubwite araje ubivuge nawe yumva. Kandi ntugire ubwoba, chérie. Ntugire Sibyo? ubwoba. Nta kibazo pe, turi abantu, nawe arakumva yewe. Urumva? Waniza kuri telefone yawe se. Wowe Telefone yanjye se nta utubwize muriro. ukuri nk'ibyo Nta muriro utubwiye. urimo. Amasegonda. Wowe wenda twe twanagutega amatwi, ariko nyuma yaho twumva ko ari nk'amatiku. Noneho wowe bidusobanuye nk'uko wabivuze, ntugire aho uhindura, ntugire ibyo ukuramo. Yego. Nubikuramo ngenda byivugira. Yego. Ngaho Kandi ntutinye, chérie, ni ukuri pe, nawe ashaka ntutinye, kukumva. turahari. Yego. Cenko, si unyibuka? Gute nyine? Njyewe already namaze kukubwira nyine, ntabwo nibuka ibyo uri kuvuga. Ntabwo unyibuka kandi njye naje hano nje kureba Bebe na Fifi, ndaza nsanga ntibahari, njye nawe dusigarana hano muri salon, uraranyushya turanaryamana, sibyo? Twabikoze mu ibanga, nta muntu wari ubizi. None wanteye inda nyine, niyo mpamvu naje hano. Eh, ngo ngira gute? Wanteye inda. Ariko rero Kandi yatubwiye yuko yabikubwiye ukamwihakana, ukaba waranamugorotse. Nese nkubaze, Cenko, ntabwo twari dutuwe tuvugana kuri telefone? Mvugana iki nawe? Gute mvugana n'umuntu nazi njyewe? Njye Njyewe ntabwo unzi. yanabinyeretse n'ubu. Nyine gute mvugana n'umuntu N'amachat nazi? yayatwereka. N'amachat yayanyeretse. Okay, nanjye muzinyereke izo chat nzirebe. Nkurese. Urashaka mwandikira. N'izo chat muzinyereke nanjye Ushaka nzirebe. kwiyibutsa ibiganiro byawe nawe se? Ese Ceko, ko numva utangiye kunyakana? Oya, Ceko, Oya, Ceko, icara hano. Icara, Oya, oya, Ngwino hano. Icara, reka kurwana. Ko mbona musazi? Si uko baseba, si uko Ko mbona baseba. musazi? Ntabwo baseba gutya, si uko baseba. Nyine uyu mupeti ni uwahe mwazanye hano? Umugore wawe ese wateraga? Ese Ceko, wemera ko njye nawe tuziranye cyangwa ntabwo ubyemera? Reba nagize umugore w'umwana nk'uyu nguyu. Ceko. Mana. Ngo ndi umwana nararyamanye nawe? Eh, ese we ibi ni ibiki mureze muri sérieux? Turi sérieux nyine, nese ukubona nicaye hano ntari sérieux? Bamuzane izo chat, muzane izo chat nzirebe. Chat se nizo ukeneye? Muzize nyine. Ukeneye chat? None se ibyo ni ibiki muri kumbwira? Ibyo ni ibiki muri kumbwira? Uyu mupeti ndababwira ngo uyu mupeti ntamuzi. Nta hantu nzi. Babwiye ko uyu mupeti ntamuzi. Ntabwo nzi. None munyumve rero ibintu atangiye kuvuga. Hari aho ajya Nyine ntabwo nzi. Hari aho ajya ahubwo se twayivanga. Oya, ntabwo nzi, nta nubwo uzi ko ndi n'inshuti ya Bebe basi. Mwana, njyewe ni ubwa mbere nkubonye. Hoya, Ceko, urabe none se ndi ngo waje ngo kukubeshyera? hano ngo uje ngo kureba nde ntazi, ngo urahansanga. Uyu mwana ntabwo Nese amazina yawe nayibwira? Ahantu yavuye. Oya nyine, barira umbwire amazina yawe nayibwira. Naguhoza. Urankubita kubera iki? Urankubita Ibintu kubera ariko muri kumva ibintu muri mutwite iki ngiki ni icyaha gikomeye no mu kutari kuvuga. Inda yiwe ukayikuramo. Utaza kuduteza ibibazo. Nyine njyewe numva Byari ikintu ndi ntabwo ari kubabaza, numva ikintu ndi kubabaza. Muzi ko ibi bibora ari icyaha kirenze uyu mwana ari kuvuga, man. Ibyo bintu murimo muravuga. Wagiye kubeshya. Man, twari turi guhereza agaciro ibintu n'umupeti arimo aravuga, man. Njye ndi umupeti naryamanye nawe, bro. Urongera kuvuga iryo jambo, hatazajya n'umuntu Ndatwite. hatazajya n'umuntu uri Oya, hano. ndatwite inda yawe noneho, ndatwite inda yawe. Man, uyu mwana sinjye wamuzanye, ni mwe mwamuzanye mu musore. Njyewe nizanye nk'uko Urabizi ahantu nizanye. twabaga ipfiriye ahangaha, yitora arabaririza, arabaririza. Kuki se ataza avuga twebwe, yaza avuga ngo cenga? Aho wansanze ni hano cyangwa ni epfiriya twabaga? None hano nahamenye gute? Ntaha yahamenye. Nyine aho wansanze. Ntaha yahamenye. Naha nahamenye. Yabaririje. Aho ujya Kamana, wasanga yarajyaga hamusanga twebwe twagiye mu kazi shaciye ko Mwana, ngaho Gabanya ngaho mu amahane. maguru mashyashya, mu maguru mashyashya, Chenko, gusohora gabanya umupeti wawe. amahane. Nta hantu ndi bujye. Mu maguru mashya. Nta hantu ndi bujye. Umwana yamaze kutubwira Ahubwo yuko atangira iwabo gutegura. bamwirukanye. Bamwirukanye, umwana wawe ari bujye he? Agutwite. Oya. Vuga nimero yawe, Chenko, ndekura. oya. Vuga nimero yawe turebe. Nimero yo. Kandi Basajya, fata yivuga turebe ko kuyisangamo hano. Gira vuba vuba. Barashimye. Mwana, gira vuba Kandi vuba. umwana Shyiramo iyo nimero yawe uri kuvuga na aravuga vuba. ko Shyiramo iyo nimero uri kuvuga ngo na borotse ahangaha. Nimero se Cyangwa mushyiremo izo igenda chat tuzirebe. twayisibye. Oya, nimero kugira ngo bigende gute? Wowe Chenko, twarivuganiye, tumaze kuvugana nkubwira ko ntwite nyine. Banza wumve, banza wumve, banza Munde wumve. kureba ichat tuzirebe. Banza Munde wumve kureba ichat nyine, banza urebe, banza nimero twasomekeye. Oya, banza Urongera kumuranda, Oya, nyine urongera banza Rogo wumve, twicaye ntushaka hariya. nkubite. Rogo twicaye, rogo Okay, twicaye hariya. nicaye ngaho, tega amatwi Urimo unyumve. uravuga ibiki nyine? Naraguhamagaye nkubwira yuko ntwite, urumva? Urangije nimero yanjye urayiboroka, urambwira ngo iyo nda wemera kuyikuramo cyangwa ntabwo uyikuramo. Inda ntayo nakuyemo. Naje hano uramfata ununge cyangwa se mpamagare polisi, sindi buve hano. Ibi byana biba byavuye he? Oya, ntabwo mva ndicana. Ibi byana biba byavuye No he? si ntabwo naryamanye nawe. Aho kugira ngo umutware neza ibintu bikemuke, urimo Oya, ntabwo naryamanye nawe. Ndasohoka hanze, ndinjira inkoni, nimusanga hano. Ntabwo ndi bugende. Ndagukubita. Iwacu banyirukanye, ni ahantu ndi bugende. Ntuzateze ibyago muri uru rugo. Ntaho. Aho kugira ngo Nta hantu winjirane ndi inkoni, Sohoka. wasohoka usohoka. Nta hantu ndi bujye, Sohoka nta aha ngaha. hantu ndi bujye. Sohoka hano. Oya, nta hantu ndi Sohoka bujye. hano. Nta hantu ndi bujye. Iki cyana ndagihonda. Nta hantu Icyana. Iki icana cyana ndagihonda. ucyana kiryamana n'umugabo. Okay, genda kundeka kuri polisi. Sohoka Eh, hano okay. ugende kundeka. Njye njya Sohoka kukurega. hano ugende kundeka. Njye nkeneye Sohoka kukurega. nyine ugende Ntabwo kundeka. ndi buve hano, ntabwo mva hano. Uyabaga ahubwo izi musange hano. Eh, wowe Okay, isi gusanga. Batiza telefone, muhereze telefone. Urangiza telefone zanjye singifite. Ngaho Nanjye gira ndayifite. vuba, gira vuba. Nanjye Gira ndayifite. vuba, hamagara Mpamagare abantu polisi bagutorera. ize hano. Gira vuba. Njye ntihamagare. Gira vuba. Yewe nawe. Uretse mubwire. Urongera kunkora. Nta mwana ungana nanjye. Oya, ntabwo Kuryamana nawe. Kuki umwana agiye nkaba nararyamanye nawe uranyihakanye? Hari ibintu mujya mwitiranya. Hoya, ntabwo ari ukubyitiranya, ahubwo Sohoka. hoya, ntabwo Chenko, Chenko, wibeshye. Njyewe ntabwo ndi busohoke. Twabisobanura gute? Ntabwo ndi busohoke. Tuza, icara utuze, umwana Gira- umukobwa. Fifi, Mureke cyangwa nawe ankubite, mureke. dusere. Ndakura reka. Ntabwo ndi buve hano, ntabwo ndi buve hano. Ntabwo nakubwiye ngo wongere Ntabwo kunkora. ndi buve hano, ntabwo ndi Banze buve hano. kurusha Ese wamureke yankubite? Yirekure. Mureke yankubite. Ngaho namwe mugende muyitunge, ndabona ari mwe muyibabaye. Inda umwana uri Umwana ni mu wawe umugisha. uzamurera, kandi sindi buve hano. Iwacu banyirukanye, nta handi hantu ho kujya Mvuge mfite. kangahe Ni ngusohoke wowe hano? naryamanye nawe Ntawe wenyine, usohoka, nta hantu ndi Umwana bujye. se uramwirukana? Iki cyana kiri kuvuga ngo Ese, njye naryamye, utongera Njyewe kunkora. Njye naryamanye nawe mbese twahuriye. nuko nandi kurota. Ndongera kumva Narose usohoye. kuri Ndongera kumva usohoye ngo njye ngo naryamanye nawe. Nawe mva imbere. Ese wowe bite byawe? Mva imbere. Nta hantu ndi bujye, nta hantu ndi bujye Ndongera kumva kugira ngo usohoye iryo jambo. ubyemere, nta hantu ndi bujye, nta hantu ndi buze kujya. Urwana mwasohoye hano. Nta hantu njya, Umusore nta ahangaha hantu njya, nta hantu njya buze kujya. Umusore ahangaha ni mwe mwamusohoye. Umusore ahangaha Nta hantu ndi bujye. Kuryama nta kutamusohoye. Ni mwebwe mwamumuzanye. Nta hantu ndi bujye. Mugire vuba vuba. Nanamenye ko witwa Chenko gute? Mujya kuryama nta Kuki wafashe nimero yanjye ukamboroka? Yita arabaririza. Ntabarije. Ese izo chat ko mutazinyereka? Ese cyane kuko arizo ukeneye. Ko nyifashe mbonyemo iki? Ko Oya, nayifashe oya, mbonyemo numva iki? ukeneye chat. Wowe. Twarazigiranye mu ibanga, naje hano tubyumvikanaho mu ibanga. Zino zari inshuti zanjye, urumva? We waranyoye ceko. Oya, Uretse va umwanya hano. Mundeke njye kwiryamira. Oya, tuze bari. Mu bantu bari bunkore, mu bantu bari bunkore, wowe Wirinda n'umugore. kwicara hano. Mu bantu bari ndekura, mu bantu bari bunkore, wowe None n'umugore. si inda narayiteye? Mu bantu bari Oya, mbabarira umbwire inda niba Ntabwo narayiteye. nakubwiye ngo ureke kuvuga ibyo bikankorera. Oya, nushaka Ntabwo nakubwiye ngo unambite ureke nta kuvuga. hantu Oya. ndi bujye. Wibeshye mukore, wibeshye. Nta hantu ndi bujye. Mwaba uwikize. Mani, gusohora iki cyana. Akuzaniye. Nta hantu ndi bujye. Gusohoka. Arajya. Ufite taburete, sohoka. Nta hantu ndi bujye. Ntawe. Nshobora kukumena umutwe Nushake. nawe akaba aricyo kintu. Arajya wibeshye aho ku mutwe niwo wawumena. Nta hantu ndi Niwo bujye. wawumena, niwo wawumena. Nta hantu ndi Utawumenye ujya. Umwana yaje atuje, twabyakiriye twese, twabyumvise. Njyewe Arajya. Usohore runo rwanda. Kandi yasanze Ceko, umugabo. ndi umwana. Urongera kunkoraho. Yasanze Oya, ndi umwana. Urongera kunkoraho. Nyine barumbwira ndi umwana. Waryamanye nanjye Urongera- ubona ndi Nakubwiye ngo umwana. urongera kunkoraho. Waryamanye nanjye ubona ndi umwana. Nakubwiye ngo It's okay, rero mu rugo banyirukanye, ndaguma hano. Sawa. Icara. Okay, mureke njye nigendere mu Ujya basigane. hehe? Ujya hehe? Urabura kuza ukaganisha umugore wawe, ahubwo mukajya no kwa Umugore muganga ni nde, ukajya man? umugore Umugore wawe. Umugore wawe. Amani bebe, siko naguhonda mwana. Ni jye waryamanye nawe. Umugore wawe. Umugore wawe. Nyine urimo uravuga ngo Umugore wawe. Si muri iki gikobwa ndagihonda. Oya, mureke. Umugore wanjye mwana. Umugore wawe. Urwana niko noneho Reka kurushaho. umva. Mani, mwaretse kumfata mani. Fifi, ndagunda nawe. Wemera ko bantera, urabyemera? Uramwora iki? Urabyemera, ntabyemera? Uramwora iki? Rero mu rugo banyirukanye. Va imbere, Fifi. Oya, mu rugo banyirukanye, icara hano. Va imbere, Fifi. Utazunguza n'uwo mwana inda ikavamo. Bwira urwana. Chéri wanjye rero. Ese wakwicara ukumva umugore wawe? Mani, reba noneho amasaro yanjye arayaciye. Uzi ko urwana ngiye. Amasaro se ayakubwa 500, twajya kugura ubundi se? Cyangwa wibeshya, wibeshya. Umonda iki? Mubwire kino gicucu gisohoka. Hariho kiriya ukinisha ntukane. Sohoka. Cyangwa wibeshya Sohoka. umugore wawe. Sohoka ahangaha. Ajya hari. Sohoka ahangaha. Ajya yasanze umugabo we. Umusore urwana hano mani. Ariko arajyayo. Ngiye gukubita mani. Ngiye gukubita mani. Wibeshye. Ariko ye. Umusore urwana. Nawe dusohoye. Amasegonda 5, Nawe dusohoye. 3, 2, 1, 0, mani. Umusore mani, umusore. Ni Frank. Mani, mani, mugire ibiki. Mani, mugire ibiki. Reba, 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 nta soni. Uzi ko icyo kibazo kiryamye yicaye kubita. Mani, Kandi ni Frank ari kwitambika imbere, waza yari umukubita mu maso. Bamugumana mani, cyakora reka mbabwire ikintu. Nikora urabona zitari kwaka. We nakaya. Fifi, ndakura. Fifi, ndakura. Ndakura noneho. Tugahita tubigira ibyanya byo nkahita mbacika mwese. Wibeshye wowe uri kuzita ukora wumva watwe. Egora. Jye murarayikore. Ave mani. Ave ni Frank. Ufite umugore mwiza. Ndamubwira. Guys, murabona ukuntu bigenze. Turayikoze fo. Reba iyo gukubita. Umva, turaje tubazane part two. Bigenza. Umujinya. Nari ndimo. Ni mwebwe mwashutse, ahubwo n'umwana w'abandi bahise batamukubita. Mbashu katinga, dushaka ukuntu tumusaba imbabazi. Urabona yatunaniye, yanze kutwumva, ubwo nyine. Tatinka uretse Teko! tubikatinga byakunaniye.